Ariko umuntu bita Jean Fideli yagukubitiye amakipe hano mu Rwanda, arayandagaza, agukubitira ikipe bita APR recto verso, urumva? Ariko tugeze aho umwanzi yifuza. Ariko umuntu wagaruye bano basaza, ndabivuze njyewe, ashobore kuba yanga Rayon Sport. Kubera iki? Aho Jean Fideli yari atangiye yubaka, agejeje ikipe, bari kuhashyira ibuye, bakongera bakazamura indi fondasiyo. Ariko bano basaza bafite izindi nyungu ku ruhande bashaka, ntabwo ari Rayon Sport bashaka. Wowe urafata umukinnyi Fiston ukamugarura, ugafata ukarekura Kanamugire, ukamurekura, ugasigarana Sefu. Bro, Rayon Sport ibintu barimo kuyikorera bano bagabo, bano basaza, nabashyira mu ngando byibuze naho bazajya bareba Rayon Sport, ku buryo nzajya mbishyuza baje no kuyireba, kuko bano bagabo ntabwo bakunda Rayon Sport. Urabona ikibazo cya Rayon Sport ari aba basaza? Ikibazo twe tubushinze abayobozi ni uko nibo barokirita. Wowe urafata umuntu ukamurokirita umeze gutya, akaza akadukinira match zimeze gutya. Bro, bano basaza no oya, aho ntabwo duhuje kabisa. Ducane wazima. Njye sinzongera kugaruka ku kino kibuga bano basaza bake bari ku kibuga. Rayon Sport yari iya kera itajya ikura umukinnyi muri mukeba ngo imuzane muri Rayon. Iyo Rayon Sport ya kera muzi ko umukinnyi wese wabaga yarakinnye muri mukeba atari umukinnyi twikuriyeyo dushaka, nka wa wundi umusaza Gacinya yigeze kuzana, urabizi, Gacinya bakoraga agapapu, akabazana akabakuramo umukinnyi mwiza, bagasigara barira. None naho bajya kugira gutya bakanatirayo, bakanatira. Kuva twatangira gutira muri APR ntituratsinda. Amakosa bakora barabizi, barashenye, bafashe Rayon Sport bayigira insina ngufiya, bakajya bajya kuzana abakinnyi bo muri mukeba yanze, bakagira gute. Kuva twakinisha abakinnyi ba mukeba yanze nibwo twatangiye guhura n'agahinda n'umubabaro. Nta mukinnyi n'umwe twari twongera kubona muri Rayon Sport ngo tuzamure izina, ngo turyohe. Muribuka tujya muri 1/4 mu matsinda, nta mukinnyi n'umwe wavaga muri Na mukeba. Mico The Best from Kamonyi, ndebye match hano kuva ndi umwana kurinda ngana gutya, buri gihe APR iba ifite icyitso muri Rayon Sport. Uyu munsi iba ifite icyitso, urumva? Yego. Ni gute umuntu nka Paveri APR yanze aza agakina muri Rayon, bakamuzana buri gihe? Icyitso, icyitso, icyitso. Bano basaza ntabwo bakunda Rayon, bro. Umuntu Ntabwo uzayobora Rayon bayikunda. Sport wese akagira ikosa ryo kugenda akazana umukinnyi uvuye muri mukeba, amenye ko tutazajya tumushyigikira nk'abakunzi ba Rayon Sport. Twebwe dukunda Rayon Sport mu maraso yacu, ariko abayobora Rayon Sport bo ntabwo ari aba Rayon. Twebwe twamaze kubibona, nubwo RGB yajyamo, nubwo leta yajyamo, abantu bayobora Rayon Sport ntabwo ari aba Rayon. Niyo mpamvu dusigaye twicwa n'agahinda buri gihe kuri sitade, niyo mpamvu tutahaturira, ni uko tuyoborwa n'abantu badakwiriye kuyobora Rayon Sport. Komite yose, ibiki byose, guhera ku bwa wa muyobozi bitaga Sadati, ntabwo twari twongera kuyoborwa n'abayobozi bafite ishyaka, bakunda Rayon Sport, ngo tuvuge ngo dufite umuyobozi koko. Kuko urabizi, bona umusaza Muvunyi Paul hari ibintu yakoze, ayobora Rayon Sport iraryoha, turishima, turabyina, tubyina Murera, tujya hariya iburasirazuba ingoma, tuvaho tubyina Murera. Muvunyi ibyo byose yari abiri inyuma. Twabuze abandi bantu baba bafite ishyaka nka Muvunyi, abandi bantu baba bameze nka Gacinya Chance Denis. Hari abandi benshi ba Budara, Murenzi ya Budara, twarababuze. Niyo mpamvu ubona Rayon Sport tutahaturira abakunzi bayo. Niyo mpamvu Rayon Sport abaje bose mwagira ngo baba batumwe, mwagira ngo baba bafite bihishe muri mukeba, abihishamo, barokirita, bakarokirita nabi, bagafata amakosa. Ibyo byose turabivuze. Twebwe agahinda karatwishe. Nubwo agahinda katwishe, ariko Tubeshyura, tubeshyura. Agahinda karatwishe, ariko nubwo katwishe turasenga Imana izadutabare. Imana niyo izadutabara yonyine. Uratubeshye, uratubeshye.